hari igihindashyiya cyane zikura umuzimu umuntu najya avuga ijambo kibanza wicarure ngo ubundi mu Rwanda nuko badiha kubidebe no kwigira idebe biratandukanye kuko kubidebe ni ijambo riri positive cyari izina rigenga abagaragu ubugabe kazi bafite ubagenga abadakorwamo abatisukirwa abadakeburwa ari umugabe kazi akaguha inka ubwo wabaye umunywanyi we ntabwo ubukiswa idebe ubidebe iyo yaguhaye amasezerano y'iki yakaza ariyo bita iki ubuhake nuko ngo ikigero cyose waba urimo wabuhaye inka ukomeye wowe woroheje cyangwa ukomeye aguhaye inka wowe woroheje mwitwa iki abanywanyi munywaniye ku nka mwemeranya kutazahemukirana kuko inka yageze ite irabahuje amadebe y'ibwami ntabwo yagabirwaga inka ahubwo yahabwaga inka y'iki y'ubuhake cyangwa inka y'iki y'ubugaragu Oh yeah, kasi episode niko nitwareka nizere ko umeze neza cyane uko ikibiganiro bya Max TV wherever you are twizere ko umeze neza mutameze neza reka nkwifurize kwihangana no gukomera wibuke gukora subscribe nimba ukunda ibiganiro byacu ndetse no kubisangiza abandi muraba agaciro muradukunda kandi natwe turabakunda mu buryo budasanzwe abadukurikira bari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda hose hirya no hino ku isi nuko twizere ko umeze neza nimba utameze neza banza ufata intambwe yo kwihangana buryo wamaze kubasha kwihangana muri iyi bisubizo biri hafi kuboneka twicane mu busitani bwo kuri Semporo na ahantu heza cyane na ahantu hagari na ahantu hagutse ushobora gukorera ubukwe ushobora gukora ibiro bitandukanye amasari y'inama ibyumba byo kuryamamo ni hano uzamuka ugana mu mujyi niyo ngiye kuganirira n'uyu muntu navuga yuko wingira kamaro umupapa ugaragara neza w'umusatsi mwinshi nagize amahirwe ndemo navuga ngo wow kubona umuntu ufite umusatsi usa neza urimo isuku nyinshi umusatsi mwinshi kandi ubona ko yagiye hejuru aba ari ibintu byiza cyane ikaze kuri Max TV murakoze cyane tumeze neza tumeze neza n'amahoro urasa neza turaganje umusatsi mwinshi burya nuko nuko ubuheruka nko kwigoshesha nka ryari oya ndiyogoshesha nkagira isuku ariko mfana wenda butunganye nta kibazo cyane abantu bo habo mu minsi yo hambere ariko kubereke mukunda kugendana gakaramu ku mufuka w'ishati ntabwo wabona umuntu wo muri iyi myaka yacu rwose yagendanye gakaramu rwose ugira ngo nduwakera cyane kukuruta ahubwo iteka ryose burya twebwe iyo tugenda tureba imizi abaswa bareba ibibabi bwo muzi twabonye tukawandika ku rupapuro to turi wavamo muhamuro uhamurira abanyarwanda ibibageza heza nuko ni nuko tubigenza ninde rero reka twibwira abantu bakurikiye Max TV kugira ngo tuganire tuziranye bamenye ninde tugiye kuganira hanyuma mbabwire impamvu natekereje kukuzana ngo tuganirize abantu murakoze cyane nitwa umusizi Nsanzabera Jean Dodie ikivugo cyanjye cyitwa intiti itekerereza ingoma ndi umwanditsi n'umushakashatsi ku muco amateka n'uvanganzo aho maze kwandikamo ibitabo 98 mu minsi mike ya nk'umwaka ndabamaje gushyikira ijana ibyo bitabo byanditse mu gihe kingana iki maze mu bushakashatsi n'amateka wonsingira mu mwaka wa 2025 mu kwa karindwi nzaba nuje 2025 ndimo kugenda ncukumbura amateka yo kuho ku Rwanda muze yo kuho kwawo nkaba yavi muzi nkagere muzingo mu ntango n'indengo ubundi nkababwira n'akasongo yiho abantu bari buze ikinyarwanda kujya bacyumvara bari buze kugenda bagerageza ariko bagomba kucyumva none se ko ari icyabo bagishyira mu kahegatiga uyu munsi rero nagira ngo abanyarwanda baze gukurira kino kiganiro mpaka kirangiye baze kwigamo amagambo make y'ikinyarwanda baze kumenya indi magambo basanzwe bavuga nabi baze kumenya ukuntu avugwa nabo zindi kora muri no minsi hari ubundi bavuga amagambo muri ya magambo nayo bujarwa yabaye menshi bavuga bavuga ijambo rirerire cyangwa se bakavuga amuga amuga mu kinyarwanda na amagambo menshi ahuje icyerekezo urugero aho kuba bavuga ngo amagambo avuga abavuga ku bidukikije ngo amuga y'ibidukikije amuga y'ikoranabuhanga amuga y'ubutabera ntabwo avuga ngo amagambo cyangwa ngo kanda akagira amagambo menshi amagambo nayo ubujajwa agira ijambo rirerire
Ni uwo mujyu nge ntabwo ngira amagambo ngira ijambo. Uyu munsi rero nagira ngo uze kuza kudufasha turashimiranya ku bahonorabo bamuhora iki akunda gukoresha amagambo asa nkaho akomeye nawe ndi kureba kuri Twitter umuntu avuga ngo uze ko numva amagambo yabampora iki nkarangiza Twitter ye ntayumvise kurenza kumva indirimbo y'icyongereza cyangwa igifaransa ariko turamushimira nawe numwe mu bantu ukunda kwibutsa abana amagambo mashya cyangwa se amagambo yakoreshwa gakera reka duhere ku ijambo ariko gukoresha vubanga biri buze kugera bidufasha kumva nandi magambo atandukanye ijambo ryitwa kuba umuntu yabidebe reka tugaruka inyuma mu mateka cyane wivuga bumvisemo ijambo amateka kuba umuntu yabayidebe tugaruka inyuma mu mateka yarabisobanuye ariko abantu ntibagira amahirwe yo kumubona kugira ngo bibasobanure neza cyane aho byavuye aho byavuye iriya jambo yakoresheje ritandukanye n'iri debe dusanzwe tubona rivamo amavuta ritandukanye n'iri debe abantu bavuga ngo umuntu nta bwenge niko abanyarwanda kuvuga ngo wena ngo nta bwenge sinzi nimba ariko abantu bikoreshwa ritandukanye iri ryo yavuze ryo kuba umugore yagabira inka umugabo hanyuma umugabo akaba idebe wo kugira ngo abe umugaragu twinjije aho hano urahera he ubisobanurira abantu mbere na mbere hari mvugo ebyiri ugomba gutandukanye wenda turi bushakira igisubizo kubidebe no kwigira idebe ni mvugo ebyiri zifite amateka maremare muri iki gihugu cy'u Rwanda uzumva kanaka avuga ngo ngi ndi idebe hakaba n'undi uvuga ngo kanaka yigize idebe yose ni mvugo zitandukanye urumva rero yuko abantu bagomba kubisobanukirwa kugira ngo hari nabandi bagiye babisobanura ukunda ariko idebe ni ikintu kizwi mu mateka y'u Rwanda ahubwo intango yaryo ni iriye mu mateka y'u Rwanda dukuri ntango kuri gihanga wa mbere ngo 100 watwaye hasaga mu 1990 kugeza 1920 yagiye ashyiraho inzego z'ubuyobozi bw'u Rwanda noneho abamukurikiyeho bayuhi musindi bandoba bakirimarugwe basekarunguru bashyiraho izindi nzego nkeya nkeya bigeze mu 1543 uwitwa Mutara Nsorose Mugishi yemye u Rwanda rumaje kuba rugari cyane ruvuye harwarageze kuri Nyabarongo kuko ngo rwavuye kuri Gasabo rufata Ubwanacyambwe rufata Uburiza rufata Nduga y'Ababanda rusingira ubungwe bwa Benengwe noneho abona abaturage bamaje kuba benshi abanyamihango b'ibwami cyangwa se abakozi b'igihugu bo nibakeye noneho aravuga ngo reka ndebe uburyo nakwegereza abaturage ubuyobozi buriya mu mateka y'u Rwanda mutaransuruse mugeshi niwe dutesha politike yo kwegereza abaturage ubuyobozi noneho hashyiraho inzego nshya izindi azongerera ubushobozi zituma noneho zigera ku baturage muri uwo mwaka wahasaga 1543 u Rwanda rwagize inzego zigera muri 77 ni nazo zarunduranye kugera abakuru n'ibinjiye mu Rwanda noneho rero cyo twavuga kugira ngo ngere ku idebe yaragiye ubundi mu Rwanda rwa mbere ye abagaragu b'ibwami nabo umugabe kazi babagari bamwe kuko mu mateka y'u Rwanda umwami yategekanaga na nyina yatwaranaga na nyina bombi bakanganya ububasha n'abagaragu bari bahamwe ariko se mugesha aravuga ati reka ntandukanye abagaragu b'ibwami nabi bugabe kazi kugira ngo buri muntu wese agire inshingano ze ndetse na za n'imiterere yaho bayobora ibashe gutandukana kugira ngo bitazajya bizana akajagari mu mikorere y'ibwami n'ibugabekazi abagaragu b'ibwami babita amadebe babahaye izina ryihariye babita iki amadebe iyo suzumye mu kinyarwanda cya kera icyo bita idebe cyangwa idebe bivuga ibintu byinshi ariko byose bivuga abadakorwamo bivuga abatisukirwa bivuga abadakeburwa bivuga abantu bafite umuntu bagenga udashobora gusimburwa ni umundi amadebe nicyo bivuga noneho rero urumva yuko muri rusange amadebe byari izina rusange ry'abagaragu bibuga bikaze bakagira n'umutware wabo bakuriye bitaga ngo ni intebe y'amadebe ntago babitwaga nyuma yo guhabwa inka oya afya nono nonaho gusumva umugaragu mbere na mbere wende icyo turi buze kukigeraho turi buretse ibyo guhabwa inkwendereka tuwe tubyihoreye tubanze twinjire mu bisesenguzi
hashize imyaka isaga ubwo nagira ngo nyine bize guhura n'ibihari ko oya wikwihuta wikwihuta twabanje gusesengura ku ijambo kubidebi idebe ryari izina rusange ry'abagaragu bibuga bikaze kwa nyina w'umwami hashize imyaka isaga 200 ndavuga ku ngoma ya gahindiro urwanda habaye ikibazo ngira ngo abanyamateka murakizi yuko sese ntabyo yatanze gahindira umwana w'imyaka 2 gahindira ategekerwa na nyina kuko nkuko amateka y'ibwami abiteganye y'ubwiru byavugaga ko iyo umwana yimya kiri uruhinja nyina yaramutegekeraga akazamusubiza inyonga ari byo bimenyetso by'ubwami ariko afite imyaka 20 muri iyo myaka 18 nyiratunga yamaze atwarira uwe bwite nk'umugabe kazagatwara n'umwana we gahindiro yiberaga mu mihango y'ibwami gusa iyi ntambara iyo guca imanza y'umutekano iyo ubugabe kazarayireka noneho babagaragube aribo twita amadebe batangira gukora ibidakorwa ibyo bajyanye ntibigarurwe ibyo bakose bakoze ntibikosorwe uwo ukoze icyaha ntagire gihana biba bibi cyane kugeza ubwo biraye no mu mitungo y'abaturage batangira kubakoreraho urugomo noneho abaturage bajya kuregera umugabe kazi nyiratunga nyiratunga ati mundekera amadebe yanjye ni njye wuyazi ni njye wuyagenga ntabwo akorwaho ariko ibyo nyiratunga bikoreraga iki kuko yangaga kugaragaza intege nke yagize zo gucunga amadebe ye kubera imirimo y'uruhurirane yarafite yo kuba umwami akaba n'umugabe kazi cyarimwe kuko umuhungu yaratarakura noneho rero kuva icyo gihe umuntu yabona umuntu wakoze ikosa risa n'irya ya madebe babwira ntiyumve utwara ikintu bakimugaruza nta kigarure batashata aho nushaka kwigira idebe noneho bihindukamo iki iciro ry'imigani ubwo niho ntaguciye mu ijambo niho mu Rwanda kuko hari igihe ujya kumva wenda nk'umwana wiga nko mu mashuri abanza yaba amasomo byanga batuye umwana ni idebe cyangwa se yaba mu rugo ibyo bamutumye byibagirwa cyangwa se babona nk'ari umwana udashobose batuye umwana ni idebe niho byavuye cyangwa uko biri kose nibyo nagiye nkubwira uko ijambo rigenda riramba abantu bagenda bariha ubusobanuro ibisobanuro bitandukanye nkubwo yavuze ngo umwana utumva ngo ni idebe umuntu udafite ikintu mu mutwe tete vide ntabwo ari byo baba babihinduye ahubwo idebe ni umuntu ugaragaza ko hari umufiteho ubuzare kuruta abandi adakorwaho ari umwihariko wa kanaka ari ikigenge nibwo bavuga ngo uriya yigize idebe ntabwo kwigira idebe ukurikije filozofi y'iryo zina uburyo ryahanzwe ntabwo kwigira idebe ari ukuba nta kintu ufite mu mutwe oya ntabwo ari cyo bivuga muri make urumva ko kubidebe no kwigira idebe biratandukanye kuko kubidebe ni ijambo riri positif byari izina rigenga abagaragu b'ubugabe kazi bafite ubagenga abadakorwamo abatisukirwa abadakeburwa ariko bigeze kwa ku madebe yo kwa nyiratunga inyitira hinduka kwera ko bitwaye nabi baba igenyo ni ururo ry'insiga migani none yo kuvuga ngo kanaka agize ate yigize idebe naho byagiye bituruka ariko kwigira idebe no kubidebe urumva ko inyito yagiye ihinduka kuko imyaka yagishije n'injye gataha yes birashoboka ko muri iki gihe inyito yabigezweho ari kwidebe ryaba ari umuntu ufite mu mutwe harimo ubusa biranashoboka ariko iyo yaba ari virusi ya gatatu y'icyo bita idebe mu mateka y'u Rwanda tubihuze rero no kuba rero urumva muri no minsi ijambo riri gusakara ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se riri kuvugwaho cyane nibyo kuvuga yuko nimba umuntu aguhaye inka kugira ngo witwe umugaragu urabaye idebe ayo mateka y'ibyo bintu y'umugaragu n'idebe tuganirizaho gato cyane uyahera hiye kwisobanura ubundi reka tubanze tunasuzume imiterere y'ibintu byerekeye ku nka mu mateka y'u Rwanda inka nitungo ryarenze kuba inka banywa amata inka barya inyama inka bakuraho ifumbire inka bakuraho uru rwo kwambara ruba igikoresho cya politiki mu banyi n'amahanga mu mutekano mu bukungu mu miyoborere n'ibindi noneho bituma inka
igira ingwiza nyito nyinshi uzumva ngo hari inka y'imbata hari inka y'umuheto hari inka y'imirindi hari inka y'indongoranyo hari inka y'agashyimbo hari inka y'impetano hari inka y'umunyafu hari inka y'igisasiro izo zose ni inka zo mu Rwanda rwo hambere ahubwo ikintu abantu bakwiye kumenya ese buri inka yitwaga izina bitewe naho n'ikigiye gukoreshwa urugero icyo mwakunze kwisirisimbaho cyane reka tuganire ku bijyanye n'inka y'ubugaragu kugira ngo witwe umugaragu w'umuntu nuko mwaragiranye amasezerano y'akazi kitwa ubuhake kontra akazaguhemba inka cyangwa se akaguhemba ubutaka cyangwa se akaguha umugeni cyangwa akaguha protection icyubahiro cyo kubudakurwamo ibyo byose ni ibintu umuntu yahakirwaga ko ari bine nibindi ntarondoye iyo amaraga wenda tuvuge ku masezerano y'ubuhake bushingiye ku nka iyo ubwo iyo yaguhaga ku kazi k'ubuhake witwaga umugaragu igihe mwasezeranye cyasoza akaguha inka ntabwo waga umugaragu ari uko aguhaye inka ahubwo waga umugaragu ari uko aguhaye kazi k'ubuhake akazaguhemba iki inka nibwo witwaga yuko iyo nka iyo bavugaga ngo ni inka y'iki y'ubugaragu cyangwa inka y'iki y'ubuhake akazi indi nka abantu benshi badakunda gusobanukirwa mu mateka y'u Rwanda bita inka y'ingabirano inka y'ingabirano ni imwe mu bihango bitanu mu mateka y'u Rwanda dufite ni nk'umuntu abaha kubera ubushuti n'umubano w'akadasohoka bafitanye akavuga ati kanaka umuryango wanjye nguhaye inka iyo nka ntabwo icyo gihe witwa umugaragu we ahubwo witwa iki umunywanyi we kuko mwanywaniye kuki ku nka ntabwo witwa umugaragu urumva rero yuko inyito z'inka ziratandukanye ariko iyo uhaye umuntu inka reka ngo urugero kugira ngo ubyumve ubuse nk'ubu nkurudutse nkaza nkavuga ngo mpahe perezida wa Kagame inka yaba abaye umugaragu wanjye iki kibazo nari ngiye kwita niba uhaye inka nyakubahwa perezida wa Repubulika yaba umugaragu wawe uya ahubwo abaye iki umunywanyi nuko ngo ikigero cyose waba urimo waba uhaye inka ukomeye wowe woroheje cyangwa ukomeye aguhaye inka wowe woroheje mwitwa iki abanywanyi munywaniye ku nka mwemeranya kutazahemukirana kuko inka yageze ite irabahuje urumva ko izo nyito ziratandukanye inka y'ubugaragu n'inka y'ingabirano inka y'ingabirano icyo mugomba kumenya noneho rero nuko ngo amadebe y'ibwami ntabwo yagabirwaga inka ahubwo yahabwaga inka y'iki y'ubuhake cyangwa inka y'iki y'ubugaragu ndumva urimo kubyumva icyo ni ryo tandukaniro inka y'ingabirano uyihawe yitwa umunywanyi inka y'ubuhake uyihawe akitwa umugaragu niho bitandukaniye noneho rero tugende mu mateka yo kugabirana nta muntu mu mateka y'u Rwanda wigeraga agabira inka rumwe oya burese gato tutaragira ngo naguciyemije ko nta hantu numvise uvuga se icyo kubidebe icyo kuba umugabo yabidebe rero nyuma kuko hari utwese ni umunywanyi w'umuntu cyangwa se ni umugaragu we nta hantu numvise uvuga yuko umuntu yabidebe ryundi oya bidebe ryundi oya cyambe nabisobanuye yuko amadebe ntabagaragu bibugabe atari hariye nyine oya ntabwo umugore waguhaye inka bituma witwa idebe rye kereka yiguhaye ari umugabe kazi sibyo ubaye idebe ariko nanone ntabwo witwa idebe kuko inka guhaye ifite irindi zina yitwa iki inka y'iki y'ingabirano ubwo ntabwo uba ukiri idebe kereka iyo yaguhaye iy'ubuhake ariko nabwo ari umugabekazi sinzi niba urimo kubyumva ndi kubyumva ari umugabekazi akaguha inka ubwo ubaye umunywanyi we ntabwo uba ukiswa idebe ubudebe iyo yaguhaye amasezerano y'iki y'akazi ariyo bita iki ubuhake akazaguhemba inka y'ubugaragu akazaguhemba inka y'ubugaragu wagikomeza rena ubwo niwo bitandukaniye reka noneho turebe rero ubwumva ko twavuze amateka y'idebe dusobanura neza aho inka y'ingabirano n'iy'ubugaragu bitandukaniye noneho tujye ku cyo bita ubundi mu Rwanda hagabandi mu mateka y'u Rwanda nta musore cyangwa inkumi zigaba kuko nta nka zigira nta mwana utunga
ise na nyina bakiriho cyokora yemaje gushaka bamuha igice cy'umutungo w'inka batunze nawe agatangira korora akaba umugabo mishaka kuvuga ngo muri make yari umusore cyangwa kiri inkumi ntabwo yemeye kugaba kuko ntacyo bafite ariko yamaje gushaka amaje gushinga umuryango ubwo ashobora kugaba kuko baranamuhaye impetano baranamuhaye n'ingarigari ziwabo cyangwa se umunani wiwabo yarangiza akaba yatangira kugaba ariko nugabye agaba mu izina ry'umuryango mishaka kuvuga iki ntabwo umusore yakwifata cyangwa umukobwa ngo agabire nk'umuntu oya icyambere yabazigabya zikuye mu mateka y'u Rwanda usibye ubu ngubu umuntu ashobora gukorera amafaranga akagura inka none se umwana w'imyaka 10 umundi kenshi mu Rwanda munsi ya 18 babaga batarashaka ubwo se munsi ya 18 yabaraga by'inka zikuye ariko ubu ngubu kubera ko umuntu ashobora kugira imyaka 30 cyangwa 40 atarashaka kandi atunze inka ashobora kugaba ariko icyo nshaka kuvuga ni iki ubwo mbega nashaka kukwereka ku musore wo hambere bitewe n'ikigero cy'ubukure umusore wo hambere urumva imyaka yabaga ikiri ntano yari gukunda hasi ariko ubu we bishobora gukunda ariko metodoloji yo kugaba ni iyihe iteka ryose iyo ugabye ugaba mu izina ry'umuryango niba uri umukobwa cyangwa uri umusore ukabwira Nsanzabera uti ndashaka kukugabira inka uragenda ugafata so cyangwa so wanyu waba utabafite ugafata umukuru w'umuryango mukishura mutu umuryango wa kanaka wa ntiriva mu nda umuryango wa rutayisire wa rutagengwa twaremeranyije dusanga dukwiye kuguha iki inka niyo umugore yaba hari afitanye umubano umugore wanjye afitanye umubano nawe wowe mugabo ntabwo afite uburenganzira bwo kuza kuvuga ngo nkugabiye inka ahubwo abwira umugabo we ati tuzagabira umuryango wa kanaka iki inka ariko ibyo bindi ni ubwo se si bimwe bya kera byo gusigaza abagore hasi no icyo wabikoreraga cyumve abanyarwanda bari bazi kwirinda amakimbirane bakirinda ingaruka zabaho nyuma hari kubaye none se reka nkubaze umugore wanjye afitanye nawe umubano ntazi utumye guha inka akaza akadekara ngo nguhaye inka yarangiza akayikuzanira nakeka ibingana iki ariko nanone rero kugira ngo hagire kwirinda amakimbirane kuko iby'u Rwanda 80% ni filozofi aho kugira ngo rero utange inka mu buryo buri filozofi mu buri fizike wahitanga mu buryo buri filozofike wowe wende n'umugore wanjye mufite ibyo muziranyeho ntashaka no kumenya ariko igikuru nuko yabinkizemo ngewe n'umuryango wanjye tukagera dute tukaguha inka mu rwego rwo kwirinda urwikekwe amakimbirane n'ibindi byavuka kuko ngo wende umugore wanjye waramwigaruriye nicyo cyatumaga abanyarwanda bashyiraho za tabos imiziro nk'umurinzi w'ibyagezweho cyangwa ibishobora kwangirika ntabwo ari ukuba ko umugore atagaba ariko mu bureba rukure babo baravugaga ngo hagomba kugaba umuryango kandi akagira umukuru w'umuryango ugira ute uhagararira muri make niyo miterere y'igaba n'igabana ry'inka mu mateka y'u Rwanda nyuma y'iyo miterere rero y'igaba ni mu mateka y'abanyarwanda byabagaho yuko umuntu ashobora kugabirwa inka cyangwa akagaba inka uwo yihaye akayanga oya mu mateka y'u Rwanda nta muntu wanga inka ariko inka wowe urayizi inka yangana nyaga icyubahiro n'umuntu kuwangaga inka ukaba ushaka iki iyo wangaga inka y'umuntu hari ibintu bibiri wabaga wanze wabusuzuguye uyu guhaye icyo ni icya mbere icya kabiri usibye gusuzugura uyihaye wabaga wirukanye umugisha mu rugo rwawe niyo mpamvu inka yagiraga imiziro myinshi cyane impamvu nayo mbaje icyo ngicyo nuko ejo bundi kuri no jambo ryasakaye ubwo nyakubahwa bampora iki umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco ubwo yahabwaga inka byarasakuje ntiyagombaga kwemera ko ari idebe ry'umukobwa ntiyagombaga kwemera ko yererere ibisobanuro yatanze sinzi wenda nawe nimba waraje kubibona mu byukuri ntabwo abantu babuteye amabuye nyakubahwa honorable habayemo kurengera kubera ko batazi amateka y'u Rwanda oya njyewe uko mbibona baba ukurikije ibisobanuro
nguhaye urumva ko bitandukanye n'ibyo yavuze ariko burya ashobora kuba yarabivuze kubera impamvu wenda ashaka nko gutebya cyangwa ashaka kwibyisha akora igereranya wenda akawuriya wamuhaye inka yamugiranyije n'umugabe kazi akaba yanahindura n'imvugo akabidebe rye mu rwego rwo kugira ngo amwereke icyubahiro umuhaye kandi debe bundi ni ntago rigabirwa inka ahubwo rihabwa inka y'ubuhake y'ubugaragu ubwo rero byaterwa n'uburyo we yashatse kubivugamo ariko kuri ko amateka kugaragaza ko idebe niririya navuze umugabe umugabo w'ubugabe kazi inka ntabwo ihabwa umugaragu ihabwa umunywanyi niko amateka ariko ashobora kubikora ku ruhande rwe mu rwego rwo gukora igereranya cyangwa se ashaka no gutebya bitewe n'icyubahiro ashaka guha uwamuhaye ndarumva ari ubwo buryo nabisobanura hambiranga hajyaga habaho yuko abaturage basanzwe bashobora guhangara umuyobozi ukomeye nk'uko hari igihe ujya kubona kubona nk'umuyobozi ukomeye w'u Rwanda ari kuvuga wenda ikinyarwanda kugira ngo urubyiruko rugire ikintu rumenya cyangwa se hari indi nama runaka ari guha abakiri bato ukabona mu by'ukuri abantu baramuhangaye mu by'ukuri hambira hanga mu mateka ibyo bintu byajyaga oya hari ikibazo gihari ngikomozeho ubundi mu mateka y'u Rwanda uru Rwanda ureba u Rwanda ni umurage kandi u Rwanda ni umushinga u Rwanda ni ibintu bibiri biziri cya gatatu u Rwanda ni iki se wamugana ibyo byihore wenda tuzayifatira ikindi kiganiro ariko nagiye ngo nkubwire ku Rwanda rugizwe n'ibyo bintu bibiri bishaka kuvuga ngo bihe u Rwanda ni umurage u Rwanda ni umushinga bishaka kuvuga ngo niba u Rwanda ari umushinga ni umurage warazwe nabande buretse nyine itonde niba u Rwanda ari umushinga buri muntu wese uri muri u Rwanda yagombye kumenya ngo uwo mushinga ni uwuhe wateguwe ute bizawugendaho ni ibihe cyangwa se uruhare rwanjye ni uruhe kugira ngo ntanengekere abandi icya kabiri u Rwanda ni umurage niba u Rwanda ari umurage buri muntu wese yagombye kumenya ngo uwo murage ni uwuhe watanzwe ute uwanjye ni uwuhe bishaka rero icyo nashaka gukomozaho ari icyatsi cyose kiri mu Rwanda ari umuyaga ugurutse ari inyoni yo mu Rwanda ari urushisha ari urutozi byose bifite filozofi itandukanye niyo muri Kongo cyangwa Kenya ari no mpamvu umuntu uba mu Rwanda akwiye kubaho mu buryo buromboreje strictly budakebakeba akamenya icyo bita filozofi y'u Rwanda filozofi y'u Rwanda igendana no kumenya akantu kose ko mu mbere igihugu impamvu abantu bakrayenga cyangwa se basakuza benshi buryo ni ukubera ko bazi ku murage w'u Rwanda hari ibintu bibaho byaba ubwo yaba atabisobanukiwe ariko akavuga ati biri y'u Rwanda ntibibaho wamaze tusubikura hehe ati njye ntago nigeze mbyumva kubera izo mpamvu ariko ikibitera nuko filozofi y'u Rwanda irimo gutakara umuntu aterura ibintu akabituraho kuko yabyumvise atazi icyo bisobanuye none se abahutu batwa n'abatutsi ntibatumye genocide yakora abatutsi ba kandi ubutu butwa n'ubututsi ntago ari ibintu umuntu avukana ni ibintu umuntu aharanira akabigeraho ntago ari physique ni philosophique ni uburyo bw'imitekerezo n'imigenzereze nuko ngo rero icyo abantu bakuye mu Rwanda rwo hambere bamenyaga kuvuga bazika kandi akavuga ikintu yateguye agendeye ku muco w'igihugu n'imvugo igezweho n'inyito ikwiye ayo mpamvu uzajya wumva mu mateka y'u Rwanda aho cyo bita ikesha mvugo ikesha mvugo uzaho ryavuye ikesha mvugo mu Kinyarwanda byavuye ku bintu bitanu bitagatifu byashyizweho na gihanga inka ingoma umwami umugabo umugore n'igihugu bishaka kuvuga ngo yabishyiriyeho imvugo y'umwihariko ariyo bita muzajya mvuga ngo ntibavuga bavuga amata ntibayamaramo bayagwizamo amata ntibayamena barayabogora umwami ntarya arareba umwami ntaryama aribikira izo mvugo zose zikoreshwa ku kintu kitagatifu niyo mpamvu umuntu uri mu Rwanda iyo avuze ikintu kitajyanye n'iyo mvugo yihariye ikintu kitagatifu abantu barasakuza mbera ahangaha habagaho umuntu nk'akateye ubu ngubu ushobora kumva ngo umuntu yanga igihugu baratse mbanze nsoze gato nyihanganira gato ngo nsoze ku cyo wavugaga impamvu mu Rwanda nta muntu uhagaraga ngo ahangare asakuriza umwami cyangwa umuyobozi ngo yavuze ibi ngibi nuko uburyo mu Rwanda rwo hambere umuyobuturage wo hasi yabaganganya ubushobozi n'umwami mu mitekerezo yo kumenya politiki y'igihugu cyo bita kumenya u Rwanda umuturage uri za kinyamakara za rusizi muri ntuza hariya muri muri za
za rusize hano muri za bugarama ukajyare za kitabi ukajyare muri za nyakareyo na za rusumo umuturage waho utuye aho ngaho yabaga afite bagage ingana n'uyu mwamutegeka igihugu mu kumenya urwanda niyo mpamvu rero ntago yashobaga kujya kuvuguruza umwami cyangwa ngo vuze ngo ntiyavuze ibi nibi kuko bose bambanganyaga ubumenyi ku gihugu noneho uyu munsi rero uragenda wagera ku gikongoro ukumva imivugire y'imitekerezo y'ikigali bazi ntihuye ukumva umwe aravuga idebe nk'umugore wagabye ukumva undi aravuga idebe nk'umugaragu w'ubugabe kazi ukumva umwe ry'amavuta ukumva undi aravuga uwagabe w'inka kwa ari umugaragu ukumva undi aravuga ngo uwagabe y'inka niki ni umunywanyi birashoboka ko ibyo bintu byakosoka hagati byakosoka cyane abanyarwanda bakongera bakaba nk'uko bari bameze imbere byasoboka cyane rwa ikintu kibora ni kimwe ni filozofi y'u Rwanda ko abantu bayiga irimo irakendera urabona mu murage rw'Rwanda rwahawe rwatanzwe mu bice bitatu hari umurage uri filozofike cyangwa se wigena ntekerezo nihanga buhanga ufite 80% hakaba n'umurage mvugo uzakora iki ntuzakora iki hakaba n'umurage bikorwa w'igihugu nibikirimo iyo mirage yo kumbi ko ari tatatu rero uwe bikorwa turawufite dufite amazi amashanyarazi amavuriro amashuri n'imihanda urahari intore ntiganya yishakira ibisubizo kirazira kurya ruswa nibindi nkibyo ibyo nibyo twatojwe ariko umurage uri filozofike kugeza ubu niwe ubona washonje waragwingiye utuma umuntu kanaka avuga iki undakavuga ngo sicyo kuko bose ntibigeze bagihurizaho mu bumenyi bw'umuco n'amateka y'u Rwanda bishaka kuvuga ngo ubundi umuntu wari wese uri kuri ubutaka ku Rwanda aho bugeza akwiye kwinjira mu ishuri akiga filozofi y'u Rwanda iryo kosa turishinze nde uya ntabwo busumbane bwo kuba hari abadafite amakuru uya nabushinja amateka nabushinja amateka umuntu wese uri mu Rwanda yawe waruvukiyemo yahuye n'ikibazo cyuko yabaye impeta mugongo akaba impunzi mu gihugu cye filozofi gatakara hari abagiye mu bihugu by'amahanga baragenda kugira ngo abashe kubaho bisanisha n'abaho filozofi y'u Rwanda iratakara hari n'abana bavukiyeyo bavuka ku mvange ukumva umwe n'umucori n'umunyarwanda n'umusoga n'umunyarwanda n'umunyankwe n'umunyarwanda n'umuzayirwa n'umunyarwanda n'umufaransa n'umunyarwanda abo bana babyaye umushanga afite 50% y'u Rwanda undi 50% y'u Rwanda bose batashye genocide imaje y'abakure batutsi hagaritswe na RPF na Kagame bose bahure muri iki gihugu bishaka kuvuga ngo rero twese uko tungana dukwiye kugangahurwa tugakubitwa icyuhagiro kugira ngo filozofi y'u Rwanda igire ite igaruke umva rero yuko ntawe natera ibuye ko ibuye naritera amateka ahubwo ubwo tumaje kubona iryo buye ntabwo rikwiye gukomeza kutwicira iki isuka nuko ngo rero umuntu wese cyane cyane ko inzego z'ubuyobozi nyinshi zirimo kujyamo abakiri bato nk'abadepite bakwiye gufata ikosi ry'amezi atandatu bakamenya u Rwanda bakajya batora amategeko bakanayiga bazitere bigaho abacamanza mu butabera bakamenye ko ubutabera twasigiye n'ababirigi ari ubutabera burimbura bagafata ubutabera bwunga kuko ari wo murage w'u Rwanda abameyazi bagahugurwa akamenya ko umuyobozi wese aba ari umugaragu w'iki w'umuturage umva rero nicyo n'abayobozi b'ibigo bya leta byose abantu bakamenya yuko gukorera u Rwanda mwemubwiye ko ari umugaragu w'umuturage mwakiranuka umukiranuka mutese none cyo ntabwo umwaki ni iyo filozofi wakuye kuyimenya ikindi cya kabiri bakamenya ko hagati y'Imana n'umuntu haba harimo umuhuza buri uyu mugabo ni umuhuza w'Imana n'urugo rwe umugore ni umuhuza w'Imana n'abana perezida ni umuhuza w'Imana n'abaturage ayoboye meya ni umuhuza w'Imana n'abaturage bakarereka urumva ko agomba kumenya ko buri hagati y'Imana n'umuntu aba arimo umuhuza haba hari iyo ni ihame hagati y'Imana n'umuntu haba hari mundi muhuza hagati y'umugabo hagati y'umugabo n'umugore harimo uwe muhuza ubwo hagati harimo ababyeyi bababyaye harimo ababyeyi bababyaye nibo muhuza urumva rero yuko meya niba agenda akicara akicecekera usibye kuba yarahize imihigo na perezida wa repubulika Paul Kagame ariko agomba kuzikana ko ari n'umuhuza we hagati y'Imana n'abantu abo rero urumva nabyo biri mu bigize filozofi y'u Rwanda bagomba kumenya ntabwo bakwiye kugenda ngo bagende mu giturage bahwitageza abaturage ngo kuki tubahirije ibi kuko urya ikintu cyose cyo mu Rwanda gikemuzwa indangagaciro
hari inkubiri igeze kwadukana nubi gihari yo kubuza abaturage kurarana n'amatungo umuntu akagenda ngo izihenda zigurisha niba utaranye n'amatungo utayubakiye ngo yimure ntabanje kureba ngo ni ukubera iki umuturage arana n'amatungo mu mateka y'u Rwanda nta na hamwe byigeze bibaho ko umuturage arana n'amatungo wasangaga hagati y'urugo rw'umugabo n'inka harimo ibirometero nka bitanu nkaba ndi hano I Kigali inka zanjye ziri Rwamagana urumva ko kuba abaturage babaryamana n'amatungo hari indangagaciro yagize ite yirengagijwe yirengagijwe ushobora gusanga nk'umukarere kamwe harimo abantu batatu bayogoje akarere bibiki ihene bigatuma abaturage bararana n'iki ni nazo ubwo nukuraho bajura umuturage azajya yubakira ihene nepfo mu gishanga ntagira umuntu ugira ute uzitwara tunashima ko ubu ngubu nta muturage nta munyarwanda kibana n'ihene ariko yari ku cyambere babikoranye ingingimira bwa mbere ntibabyumvaga nkuko nyakuba perezida wa Repubulika yatekereje kubavana muri nyakatsi batabyumva ariko ubu ngubu ngiye ariko ibyiza mbere na mbere burya nuzajya ujya gukemura ikintu kugira ngo utazagirana amakimbirane n'umuturage yubanze unare ngo mu mateka y'u Rwanda ibi byakemurwaga bite wari gikomeza rero mu mateka hari abantu bajyaga hari abantu nagenganira bo nkababaza ubundi ninde wanga u Rwanda iyo tuvuze ngo umuntu yanga u Rwanda ninde ubundi hari umuntu wanga u Rwanda igihugu cyamubyaye bishoboka bite ko umuntu ashobora kwanga igihugu cyamubyaye hambere naho habagaho umuntu washoboraga kwanga u Rwanda nkuko tujye tubibona tukavuga ngo runaka yanga u Rwanda cyangwa ukumva umuntu aravuga ngo ya cyane cyane umwanzi w'u Rwanda ubundi ninde umwanzi w'u Rwanda wa mbere n'uruvuga nabi niwe mubi kuko buryo mu mateka y'u Rwanda kirazira kwifatira u Rwanda kugahanga ngo uruvuge nabi ko mu Rwanda banyamuburiri banyara mu nzu n'ibintu byose bisa gutyo kirazira ukavuga ibibi biri ku Rwanda mu Rwanda ugomba kurutarama ukaruvuga ibigwa ugeze hose wagera kuri wa mwenda mubi wuzemo ibizinga ukajya kumesera hehe mu gikari kagenda ukiherera nabo bireba mukabicoca muti kuri uyu mwenda twambaye iki kirezi twambaye ntabwo kikera reka tugikeshe ariko utagiye guhagarara ku karubanda nguvuge mu Rwanda uvuge nabi uwo niwe mwanzi wa mbere burya ntago uriya werura gatera urugamba ntabwo akanganye kuko nta urusha abanyarwanda kubindwanya umubi nuwo uvuga akavugwa nabi u Rwanda kera byagendaga bitu yavuga ku Rwanda nabi cyangwa nta wabagaho mu mateka y'u Rwanda amateka nakurikiranye rega burya hari ibintu mwebwe mutajya mumenya u Rwanda rwamaze imyaka 178 ruzira icyaha n'icyasha abanyarwanda bubakira ku cyo bita ibishoboka positivity nta mwuka w'idashoboka u Rwanda rwigeze rwubakiraho icya kabiri nta mwuka w'ubwoba u Rwanda rwigeze rwubakiraho kuko filozofi y'u Rwanda yubakiye ku bintu bibiri ubutarushwa n'ubutanishwa ese umuntu yabubakiye ku butarushwa n'ubutanishwa akajya mu manjwe ntabwo bibaho ayo mateka narayakurikiranye nsanga ntabwo bigeze bibaho gusa abantu bashoboraga gupfa utubazo twabo hagati mu gihugu nk'abantu bagapfa imyanya bagaragu b'ibwami bakagambanirana ariko nta muntu wigeze uvuga ngo arahagurutse ngo avuze u Rwanda nabi oya ntabwo abakuru siyo mubibonye ubu hari umuntu uri gutinyuka akifatira kuganga akavuga urwamubyaye akavuga u Rwanda nabi wenda ariyo irwota amasimbi cyangwa se arahande ku mutima uyo mutabeshya abanyarwanda mwumva mumeze mute Oya ngewe yo mbibonya birandya ahubwo nkibaza icyavutse cyari cyo kikanyobera. Kuko burya ariko byose byicwa no kutagira iyo filozofi nyine kandi filozofi iratozwa ntabwo umuntu ayitoragura. Kuko urya umwana w'umunyarwanda ntabwo yigishwa. Nibigega byuzuyemo amafaranga. Ntabwo umwana w'umunyarwanda atungwa nibigega byuzuyemo imyaka ibishyimbo n'imiceri n'ibiki. Atungwa n'ijambo mubwiye. Bishaka kuvuga ngo ikibura kugeza ubu nukubwira umuntu ngo uzagira utya ntuzagenza utya ntabwo ari ukuvuga ko haba abantu ntihabura uruntu runtu ntabwo ari ukuvuga ko mu Rwanda habagaho ibitagenda neza ariko filozofi yarwo igena ntekezo ry'abanyarwanda batujwe ni ukudahirahira uvuga u Rwanda nabi n'Imana y'u Rwanda nabi cyari kizira cyane cyane ko barazaga bakabitoza mu itorero bati u Rwanda uzaruvuga utya nubona hari aho hari ahakocamye dore uzanyuraha bikemuke
ariko ntuzavuga Rwanda nabi. Oya, ntuzavuga Rwanda nabi kuko kirazira. Kandi ikintu bavuze ngo kirazira, iyo gikoze kiragusama. Ubu kirazira ko bavuga ubu se kirazira cyakora mu Rwanda. None se ubu bari bose bafunzwe bazira kuvuga Rwanda nabi no kuvuga ibihuha, bazize iki? Ni kirazira yabakoze. Ni kirazira nyine. Nta kindi. Ko bavuga ko kirizira ko kirize yakuyeho kirazira. Ase ubwo kushaka kunjyana muri byinshi. Iyo ni ntuza ni umugano uri defensive. Nta bantu babidefanda kubwo amafuti bakoze. Ntabwo ibyo bibaho. Ni ndu muryango utagira ikizirasa. Ahubwo se uzaho wavuye. Wavuye he? Kirazira ngo yakuye kirazira. Tubwire abato. Oya, ibyo tuzakiganiraho ubutaha. Ibyo nabyo tuzabiganiraho. Ni ariko nabyo ni umugano uri defensive wadutahasaga mu 1941. Turi kugenda burya tunasatira umusozo. Ikintu cyonyine naringambije kwari kugira ngo abanyarwanda basobanukirwe ijambo idebe. Abanyarwanda bamenye inka, bamenye impamvu umuntu agabira undi nka, bamenye abantu babagabira inka zimeze gute. Turi kugenda tugana ku musozo rero. Yego. Uyu munsi umunyarwanda kugira ngo abanyarwanda bongere babe abanyarwanda bo hambere, abanyarwanda bongere bakunda u Rwanda rwabo, bakunda abayobozi babo, bakunda ibyabo, byagenda bite? Oya, nibyo nakubwiraga. Bigende bite mu byukuri? Nidufata uriya murage wa gatatu, twigisha abantu u Rwanda, turuhere mu muzi. Kuko ikintu nakubwira ni hehe ubwo umuzi w'ihanga ryawo. Ikintu nakubwira cyuracyari muto, kuba mu gihugu gifite umurage ntabwo umuntu agenda uko abonye, ntabwo bishoboka. Agomba kugengwa n'umurage. U Rwanda ni igihugu cya gatanu ku isi kiri mu bifite umurage ukomeye. Harimo Ubuyapani, harimo Ubushinwa, harimo Ubuhinde, u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abo bose bafite umurage, kandi umurage ni uruhererekane rw'ibitekerezo hame dukomora ku bakurambere batuboneye izuba. Ibindi bihugu se nta bakurambere byageze. Urasereka ngo nk'urugero hakurya hano hano hakurya hariya ntavuze izina. Bagira bafite uwuhe murage? Cyangwa ni uko nta wawukusanyije. None se umurage ko ufite uwutanga? Urugero nka Tanzania. Tanzania yitwaga Tanganyika, ni igihugu cyahujwe n'Abongereza. Uganda ni ibihugu 54 byahujwe n'Abongereza. Kenya ni yahujwe n'Abongereza. Kongo yahujwe n'Ababirigi, ari na mpamvu bakise izina rifatiye ku mugezi witwa Kongo, ku ruzi rwa Kongo, na mpamvu hari za Kongo ebyiri. Kongo Brazzaville na Kongo Kinshasa, kuko zose zigabanywa n'uwo mugezi. U Rwanda ni igihugu cyabayeho muri Afurika, nicyo gihugu cyari kiriho kuruta ibindi. Dufite umurage wande wa Gihanga ategura umushinga wo kubaka u Rwanda ugiye kumara imyaka 1000 utarava mu rugi ugihari. Niyo mpamvu ntabwo umuntu uba mu gihugu cy'umurage yitwara uko abonye. Niba ukandagiye ahantu ugomba kwibaza utari ku wundi mu Rwanda bakandagira batya. Niba ugiye guseka utari ku wundi Rwanda waseka batya. Niba ugiye gufungura nduzi ko harya rubanda atari ko mu Rwanda babigenza bate. Niba ugiye gufata umuheha cyangwa igicumuti bagifata bate. Uzarebe mu Kinyarwanda, iyo umuntu afashe icyanzi cy'amata agifatana ibiganza byombi. Uko byagenda kose. Uheraza ukabona gifashe gutembagara. Nukuba ngo rero byose bituruka kuki? Ku murage. Icyo nabwira Abanyarwanda, cyane cyane abayobozi bafite inshingano mu muco n'amateka yacu, nuko akwiye gutoza abantu bakabwira ko mu gihugu cy'umurage nta muntu ugenda uko abonye. Kirazira. Bariya bose ubona bahora birukana ngo kanaka ngo twamwirukanye ngo mu nzego za Leta kubera amakosa yakoze mu kazi akomeye. Ukumva ngo muri polisi, mu gisirikare birukanye, bituruka gukize. Buri uzareba umuntu bazirukana uzasanga ari intiti ikomeye, ariko wamujirije iki? Ni umurage. Umurage w'u Rwanda. Iby'u Rwanda byose bisuzumishwa umurage w'indangagaciro na za kirazira. Nta muntu n'umudogiteri wikora igitebo cy'amashuri uvuga igifaransa n'icyongereza zigata inyana, uryi ugasuzuma wasanga ari umuhango uhari, ariko bamwirukaniye iki se? Kubera ko nta ndangagaciro, nta filozofi afite ku kibuga arimo kugira gute gukiniramo. Wenda yatangiye gutegana, kandi mu Rwanda abakina baziranye berekana iki? Utwobo. Niwo murage w'u Rwanda. Abakina baziranye berekana utwobo. Mu gihe we yaje gutegana, ahubwo aho kugira ngo acukure utwobo, ahubwo agacukura urwobo. Ugwemo. Ni ugwemo. Rero ni icyo abantu bakwiye kuba. Nta muntu ushobora kuba mu Rwanda ngo agende uko yishakiye.
abanyarwanda ubona batandukanye n'abandi bantu kuki abantu kuki ujya kumva kumva ngo abanyarwanda ni abanyamatiku ngo abanyarwanda bakunda amatiku ngo abanyarwanda nibo bantu bakunda byacitse ngo abanyarwanda ye koko ariko abanyamatiku amatiku yaje ryari amatiku yo mu Rwanda yatangiye gukara ubwo batangiye kubazanamo ibice Mishure urebye amatiku yo mu Rwanda azanywe n'abazungu mbere ntago yarahari oya nta matiku yakundaga ko mu Rwanda ariko ubwo yara ubwo uvuga ngo ntiyakundaga urwo yarahari oya ariko iyo umuntu avuga avuga majority avuga ubwiganze niwe wende yarafite gatatu kwijana bavuga ngo mu Rwanda habaga umuco wacu habamo matiku urwo yarakuze rero none se nimba hari gatatu wenda muri oya nta ikintu kitari umurage ntabwo gikura ahubwo byose bituruka ku mateka twabayemo hari wagiye kwiga amatiku muri Kongo cyangwa mu Burundi cyangwa muri Tanzania sibyo mu Kinyarwanda bacu umugani ngo inkoko yaraye mu gisambu yitwa iki yitwa igisiga bayabaye igisiga none se umuntu wese wavuye mu gihugu akagenda akajya kwifatana n'imico y'ahandi ubunyarwanda arabuta filozofi gatakara nta kindi kibitera no bahera bavuga ko bagira amateka se buriya oya navuze ko abantu byaturutse ku mateka yabaye ibyo twabayemo hari ibyo twahashyiye twagiye twahungiye hari ibyo abazungu batuzanye nk'abawaro n'abafurama bo bubirigi baje gukoloniza u Rwanda ubwabo ntumvikana na nubu ayo ni amatiko ya divise pour urenye byinshi none se ubundi abahutu batwa n'abatutse yo kugira ngo baryane sa amatiko none se bayakuye mu bazungu abazungu babituzana nafashe rero mu biseke wari ufite ndebamo kimwe nikoreramo dusangiza ibyo nasanze muri icyo giseke sinzi nawe nimba hari kandi gaseke wumva oya igikuru ni kimwe wakoramo nawe ugasangiza abantu tubona kumusera na atavunaguye burya ntajya kwirwa mu ruhago igikuru ni kimwe burya hari gihindashya cyane zikura umuzima umuntu najya avuga ijambo kibanza wicara ngo ubundi mu Rwanda nukubadiha nukubabyina nukubavuga ese bagenza batya kuko nta kintu na kimwe mu mateka y'u Rwanda gishya byose turabifite ahubwo igikwiriye nsaba buri munyarwanda buri mwene gihugu umuyobozi twicare hasi abantu baba.com ni bakunda kuba ngo dushyira agapira hasi twicare ku meza tuganire hari igitekerezo kigeze kubaho mu 1998 inama zo mu rugwiro sinzi ni ubugize umva zashyizeho leta y'ubumwe bagashyiraho n'umurongo ngenderwaho uburyo u Rwanda ruzubakwa nyuma ubu rero hakwiye kubaho ibiganiro nk'abiriya kuko nkubwije ukuri yuko umuntu abayeho hataza u Rwanda amenye filozofi y'u Rwanda ntabwo u Rwanda yarushobora kandi nanone twatangira kubibura buryo nk'ibindi bihugu tuzi ku isi bitagira umuco bitagira umurage nuko rero bakunzi ba Max TV ngayo nguko muhugukira umuco w'u Rwanda muhugukira amateka yarwo mumenye ngo suku iwacu tumeze iwacu tumera gutya kuko nta na kimwe mu mateka y'u Rwanda kiriho kitigeze gihangwa ngo gihabwe urufatiro mu mateka y'abakurambere impanga Rwanda batumuneye iryo mu museso ngaho rero n'umuganze mugazanye Rwanda rw'abanyarwanda imana y'u Rwanda ihorana namwe reka tumushimire cyane rero ku mwanya yafashe akatuganiriza nizere ko mwanyuzwe kandi n'ukuri muzongera kumubona aze atuganirize kuri Max TV habaye mu rugo nanashimire buri muntu wese wamfashije kugira ngo mugereho ntabwo biba byoroshye umusizi kumugeraho ntababeshye biba bigoye reka nshimire buri muntu wese wamfashije kugira ngo mugereho nanamushimire nabo kwemera kuza kubaganiriza no kugira ngo mugire ibindi mumenya mugire andi magambo mumenya mugire ubundi bwenge mumenya of course kasi episode that's my name kabu